byiza kuri mwese mwahise mukurikira gahunda za BTN TV muri aya masaha uyu n'umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa kane mu kigo cya Mutobo giherereye mu karere ka Musanze abanyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro basezerewe basubizwa mu buzima busanzwe mu karere ka Gatsibo Kamana Celestin w'imyaka 73 y'amavuko yafashe icyemezo cyo kwiyahura akoresheje umuti wagenewe kurinda uruhu rw'inka ramaza ngo unwe uyu muti aranyihorira ahita caba gufara ryama ubwo duhita dushaka amata turayamuha dukora rukamo mukeya dukomeza kumududa amata ariko arangarancika arapfa naho mu karere ka Rwamagana abaturage 53 bari ku miti nyuma yo kunywa ikigage ku muturanyi bikekwa ko cyari gihumanye Ikaze muri makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nange Liliane Hiradukunda bibutsa ko kandi amakuru yacu hagiye no guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV I Rwanda munyemereye tuyahere mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze aho kuri uyu wa kane mu kigo cya Mutobo giherereye mu karere ka Musanze abanyarwanda 92 bahuze mu mitwe yitwaje intwaro basezerewe basubizwa mu buzima busanzwe aho ministri w'ubutegetsi bw'igihugu yabasabye aba basezerewe barimo nabahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika kubana neza nabo basanze ndetse no kudapfusha ubusa imbabazi bahawe Gaston Nirembere Ni icyiciro cya 69 kigizwe n'abanyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro ikorera mu mashyamba yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo harimo FDLR FLN ndetse n'indi mitwe Muri aba basezerewe harimo 19 bari barafunzwe bafunganwe na Nsabimana Kaliste witaga Sankara nyuma baza guhabwa imbabazi na Perezida wa Repubulika barafungurwa nabo baza guhabwa amasomo bafasha gusubira mu buzima busanzwe ubwo twaganiraga n'aba basezerewe buri wese yagarukaga ku buzima yanyuzemo ndetse n'ibyo babagamo mu mashyamba Mu mwaka w'2014 navuye mu Rwanda njya mu Bugande ngeze mu Bugande rero niho namaze nanone indi myaka igera muri 4 ariko nkajya ngerageza kuvugana na Sankara Sankara rero niwe waje kumpa gahunda yo kuva I Bugande njya muri Congo kuva muri Congo rero navuye 2019 mu mpera nibwo twageraga mu Rwanda tugeze hano mutabogeye bamvanamo njya gufungwa ejo bundi rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika aduha imbabazi turataha mu gutaha rero bahita batuzana hano nitwa Colonel Nizeyimana Mariko nabaga muri FLN ndi komando wungirije wa sekiteri ya kabiri ko nageze mu Rwanda nahageze muri 2020 mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya karindwi nshyikirijwe u Rwanda n'igisirikare cya Congo bari bamfashe ndi kujyana abasirikare muri Nyungwe kuva najya mu Rwanda rero ubwo nabanje kujya mu nkiko ndanakatirwa nkatirwa imyaka 20 nyuma tuza kugirwa imbabazi na Perezida wa Repubulika mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka ariko twaza mu hanga y'Umutobo ku itariki 26 z'uko kwezi dutangira ingando ni muri Rucuru mu mutwe wa FDLR nyine nibwo twari mu mirwano ya FARDC ya Nyatura FDLR turwana na MVNTRU ubwo rero njye naje gufatirwa ku rugamba ubwo nibona hano muri iki gihugu cy'u Rwanda aba basezerewe kandi bagarutse ku buryo bakiriwe bageze mu Rwanda n'uko bigishijwe n'uburyo bagiye kwitwara mu buzima busanzwe bagiyemo baboneraho no gukangurira abo basize mu mashyamba kureka ibyo barimo bagataha nabakangurira nuko igihe ntabwo kigiye tugezemo ntabwo kigiye igihe cy'intambara ntabwo intambara kandi cyo yanagera kuko abanyarwanda bararambiwe ibintu by'amahane ya buri kanya ahubwo icyo nabakangurira nuko baza bagataha tugafatanya tukubaka amahoro arambye ubundi abantu bagatera imbere bakiteza imbere ni ibigaragara ko rero imbaraga bafite n'igihe barimo baragifusha ubusa bakwiye gusubiza agatima impembero bagataha bakaza bagafatanya n'abandi kubaka igihugu nicyo nababwira muri aya masaha twemerewe gusubizwa mu buzima busanzwe ari ukujya kubana n'abandi turasanga mu mutekano tubasanganye mu byiza tubasanganye ko tugomba kubana neza n'ibindi byose byatuma ducikamo kabiri ko tugomba kubyamagana turi kumwe nasizeho nabashishikariza gutaha bakava mu byo barimo bakava muri Rucuru burindi
Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean-Claude yasabye aba basezerewe gusigasira ihame ry'ubumwe n'ubudahiranwa bw'abanyarwanda, kurinda ibyo abanyarwanda bamaze kugeraho no gushyira mu bikorwa ibyo bigishijwe, ndetse abahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika basabwa kudapfusha ubusa imbabazi bahawe, birinde icyari cyo cyose cyatuma imbabazi bahawe zivanwaho. Ntimuzigere mugerageza gukoma mu nkokora intambwe nziza kandi ishimishije u Rwanda rumaze gutera, haba mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda n'ubudahiranwa bw'abanyarwanda, haba ndetse n'ubuzindi gahunda na programu igihugu cyahisemo kugenderamo zigamije kucyubaka no guhora kijya heza kurushaho. Ndabasaba kuzagaragaza ko amahugurwa mwahawe muri iki kigo cya Mutobo yabagiriye akamaro koko, agatuma mbere na mbere muhinduka mu bitekerezo no mu migenzereze, kandi mukazahorana intego yo gusigasira umutekano umukuru w'igihugu cyacu ndetse n'inzego z'umutekano bamaze kutugezaho, mukazaharanira kutigera na rimwe muhungabanya, ahubwo mugafatanya nabo musanze kubungabunga no kukomeza birushijeho. By'umwihariko kubahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika, turabasaba guha agaciro gakomeye imbabazi za kibyeyi mwahawe n'umukuru w'igihugu, bityo muzabane neza nabo mugiye gusanga mu miryango nyarwanda, kandi mwirinde icyo ari cyo cyose cyatuma imbabazi mwahawe zivanwaho kuko nabyo birashoboka. Muri rusange muri aba banyarwanda 92 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro basezerewe bagasubizwa mu buzima busanzwe, harimo 30 bari abasirikare batashye ku bushake bwabo, hari kandi n'abasivile 43 baturutse muri iyo mitwe nabo baje ku bushake bwabo, hakaba n'abandi 19 bari abasirikare batahutse nyuma baza gufungwa kubera ibyaha bari barakoze, hanyuma baza kugirirwa imbabazi na Perezida wa Repubulika barafungurwa, nabo baza guhabwa amasomo muri iki kigo cya Mutobo azabafasha gusubira mu buzima busanzwe. Cyakora ngo hari umwe mu bahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika waje guturuka maze gisubirira mu mashyamba, uyu akaba yanenzwe mu buryo bukomeye cyane. Gaston Nirembere, BTN TV. Akoze Gaston Irembere naho bamwe mu bakozi bagera kuri 80 bakoreraga muri kampani ya Hybrid Company Limited ikora aho muhanda Miduha Mageragere bakoze igisa n'imyigaragambyo kuri uyu wa kane, nyuma yaho bavuga ko bamaze amezi agera kuri 2 badahembwa, kandi ngo bari babizeje ko bazajya babahemba nyuma y'iminsi igera kuri 15. Abaturage bashimangira ko babayeho mu buzima bugoye bitewe no kuba badahembwa amafaranga yabo bakoreye. Ndahiro Valence Papi. N'abakozi basaga 80 bakora mu muhanda Miduha Mageragere, ari abakozi bakorera kampani ya Hybrid Engineering, babyutse bakora igisa n'imyigaragambyo ahubatse ibiro by'amabati muri uyu muhanda barimo gukora. Nta kindi bagaragaza ni agahinda baterwa no kuba bamaze igihe kingana n'amezi 2 badahembwa, ngo mu gihe bari barijejwe ko bagomba kuzajya barebwa mu minsi 15, ngo ariko kuri ubu ngubu bakaba baramaze gusohorwa mu mazu kwikora ku munwa, byo ngo byabaye umugani aho barimo kurira yo kwarika bagasaba ko bakabaye batabarwa. Twakoreraga kampani ya Hybrid, ntago tuzi ikibazo gituma tutishyurwa, kuko natwe twagerageje kubaza ariko bahora baduheza murongo abangabo. Kuvuga ngo amafaranga y'ukwezi kwa kabiri twari kuyahembwa ku itariki 14 z'uko kwezi, bagomya baturagira kugeza aka kanya, bamwe muri twe baraye hanze abandi baburaye, ahubwo byibaye byiza mwadukorera ubuvugizi tukareba uburyo ki twabona amafaranga yacu, kuko inzara igiye kuzatwikira hanze kuko nitukiba no mu nzu. Twakozemo tugira ngo bazajya hashira iminsi 15 baduhembe, ntago baduhembe. Baze dufite twari dusanzwe dukora hano mu muhanda, none ubu ngubu hakaba hashize amezi 2 tukaba turimo twishyuza amafaranga y'amezi 2. Kudahembwa kwacu ingaruka byatugizeho ni ukuvuga ngo ubu tumaze igihe nta kintu cyo kurya, kurya byarahagaze, na ba nyiri inzu nabo tubereyemo nabo baratwirukanye. Twebwe ingaruka hari ahantu twatse amadene ntibagidukopa, hari naho twabaga mu banyiri mazu baradusohoye, abana hari abafitemo n'abana hano babazanye hano kubera kubura ibyo kurya kugira ngo berekane inzara bafite, kandi ikibazo kiriho si uko amafaranga aba yabuze, ahubwo ikibazo ni ugufata abantu nk'aho atari abantu, kuko ntabwo waba warapatanye umuhanda udahembwa, ahubwo ikibazo kuko n'ababosi nabo baba bahembwa n'abakozi bari hejuru baba bahembwa. Ukibaza niba uhemba umukozi uhemba umukoresha umukozi uri hasi n'umuhembe,
sinzi ukuntu bumufata. Icyo kintu twavuze ko twebwe uyu munsi ari wo munsi wa nyuma, niyo mpamvu twabahamagaye twagira ngo dufate imodoka zirabuze z'akazi, bose ntago ajya kuryama kuko turararana hanze, kuko natwe turara hanze. Badusohoye mu mazu, ntago dufite ahantu ho kuryama. Nawe niyumve ukuntu kurara hanze bibaho, aduha amafaranga cyangwa turane hanze, yumve ukuntu imbeho iryana. Kuko niba bose yasohoye mu nzu nkaba ndara hanze, niyumva ukuntu imbeho imwica, arahamagara bosi mukuru n'amubwira ati ba bantu baragoye barara hanze. Kuko ibintu bosi, ibintu leta ishishikariza iri kudukura mu mbobo. Niba kugira ngo tuve mu bubobo ni uko tubasha gukora kugira ngo turye. Kuba nditabasha kurya, nabyumve nawe uwo bosi Clement yumve ko abantu bakeneye kurya. Ntabwo abantu baje kumukora kuko niba nabashaka inyungu. Icya mbere, uhembe umukozi neza akoresha imbaraga. Icya kabiri, iyo uhemba umukozi neza umubaza umusaruro kuko aba yahembwa. Ntiwamubaza ngo wakoze ibingana ute kandi inzara iri kumurya. Aha twababajije nimba bitaraza gufatwa nk'imyigaragambyo. Mu ijwi rishize amanga ku ruhande rwabo bashimangira ko nubwo byafatwa nk'imyigaragambyo ngo byibura bagafungwa, ngo kubera ko ufunzwe ashobora guhabwa n'ibyo kurya. Ariko kugira ngo ugwe mu nzu waza ukabigaragaza ko ushonje, abantu babyumva bashaka kugafungwa kuko uba ugiye kubona ibyo kurya. Rero kuvuga ngo umuntu ngo yigaragambije, nta mpamvu yo kugaragaza ko yigaragambije, kuko dufite umuyobozi mwiza aho abazwa ati kuki ba bantu baje kwigaragambya cyangwa baje kwishyuza. Aha akabaza ati niba waje kwigaragambya icyabiteye ni ikihe? Ni umuntu wanze kubishyura bituma bigaragambya. Aho uwo nguwo wagaragaza ati bigaragambyaga, uwo niwe ufite ikosa kuko yabahemba, ntabwo abo bantu bari kuboneka hano. Twifuje kuvugana n'ukurikirana imirimo y'ikorwa ry'uyu muhanda uhagarariye Hybrid Engineering. Yirinda kugira icyo dutangariza ngo kuko ntacyo yumva yabwira itangazamakuru. Abayobozi bose twagerageje kuvugana nabo, yaba ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ndetse n'abayobozi b'umujyi wa Kigali, baruciye bararumira kuri iki kibazo. Dore ko bano bakora muri uyu muhanda bavuga ko bambuwe saga 80, bavuga ko ubuyobozi bubigendamo biguru intege ngo kuko uyu mushoramari afatwa nk'ukomeye. Ikibazo cy'abarwiyemezamirimo bamaze kugira umuco kwambura ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye, dore ko ari n'ikibazo cyanagarutswe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aho yavuze ko kino kibazo kigomba kwigwaho ndetse kikaba cyahabwa umurongo uhamye. Bambura abantu abo bikorera ba rwiyemezamirimo ntabwo byo bikwiriye kuba bihari. Ubu ni inzego bakorana nazo cyangwa zibakoresha, ni inzego noneho za leta zishyira ibintu mu bikorwa, zikurikirana ibintu cyangwa z'ubutabera. Uwo muco ni ukureba uko tuwurwanya bigacika, ibyo bikacika burundu ntibikomeze, kuko ba rwiyemezamirimo baba bakora imirimo bazishyurirwa. Nta mpamvu rero mu nyungu zabo babariramo ko bakwiye gutwara iby'abandi, ntabwo bishoboka. Ibyo ni ukubikosora rero, ndumva nta kindi navuga. Bigomba gukosorwa, inzego zibishinzwe tuzazikangurira kugira ngo zibikosore. Aba bakoze ubwo barabahanagura amarira ku maso, bakareka kwizirika umukanda, bakishyurwa amafaranga bakoreye biyushya icyuya. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Amakuru ya BTN TV mukomeje gukurikira. Nyuma y'inkuru twabagejejeho y'urupfu rw'umuturage bivuga ko yaguye mu rugo rw'umupfumu i Murambi, bamwe mu baturage baratangaza ko uyu mupfumu kuri ubu yamaze gutoroka, bagasaba inzego zitandukanye kumushakisha agakurikiranwaho ibyo ashinjwa gukora. Janvier Kamanzi, Semigabo. Habaho gutabarana umuntu yagira ibyago bukajya gutabara. Ni nyuma y'inkuru BTN TV yabagejejeho mu mudugudu wa Murambi mu kagari ka Nyanza murenge wa Gatenga ho mu karere ka Kicukiro, aho abaturage bari batewe inkeke ku rupfu rutavuzweho rumwe mu rugo rw'umugabo witwa Karangwa, waruzwiho kuvura ubuvuzi bwa gihanga. Numva bavuga ngo ni umupfumu. Noneho rero arangije twumva ngo hapfuye umuntu, nahise ntambika tugerayo. Tugezeho baratubwiye, tubaza ibyabaye, baratubwira ngo nta kibazo gihari gihe. Tujya kubona tubona afashe umurambo, yashyizeho n'abakarani bamuterura. Barangije bafata isanduku bayishyira mu modoka, yari imodoka ya Hilux yashyizemo umurambo. Barangije umurambo barawujyana. Nyine ntabwo byatunesheje nko kuba umuntu yagize ibyago
ntabashe kuba yahuruza abaturanyi ngo bahurure ngo natwe tumutabare. Ngiye nyuze uriya muhanda ngira ngo ndebe aho banyuze ndahabura, nta bayobozi ntabwo barahagera. Gusa niba ari umuntu wenda nk'uko bavuga ko ari umuvuzi wa Kinyarwanda, niba ari umuvuzi wa Kinyarwanda ubwo bishobora ko wenda ari nk'umuntu waba yapfuye. Abantu bose bano mu gasoko bari kwitonganya ngo gute ngo umuntu apfushe umuntu ntatabaze. Urumva nawe kubona isanduku ije ikagenda mu modoka yonyine na nyiri gupfusha akagenda mu modoka wenyine, urumva ni ibintu bitangaje. Turabigaya cyane rwose, ntabwo binakwiriye mu muco nyarwanda. Cana cyeka ubwo bayifashe bakayifungura bakarebamo ikintu cyaba kirimo n'abaturage bagashyira amatsiko. Yaba ari umuntu n'uwundi tukamushyingura nk'uko tujya umuntu upfa muri katse tukamushyingura. Makuru aramukiye murambi ntabwo ari meza. Twe twumvise amakuru k'umuntu w'umuturanyi azanye serikeri, yayo tujya kureba koko serikeri turayibona, ariko icyo bashyizemo twe ntabwo tukizi. Twebwe byatuyobeye byaducanze, ntabwo tuzi nimba ari umurambo urimo cyangwa atarimo, kuko hari n'abagerageje kumuvugisha ngo bamutabara, avuga ko adakeneye umuntu umutabara, avuga ko uwo muntu ngo avura Kinyarwanda nyine, ntabwo tubizi nimba ari umuntu wari waje we wahapfiriye. None kuri ubu abaturage bavuga ko uwo mugabo nyir'urugo atakibarizwa muri urwo rugo, ibyo abaturage bakeka ko ari ugucika ibyava mu iperereza mu gihe mu rwego rw'igihugu RIB rwari rwatangiye iperereza kuri we. Inzego zishinzwe iperereza RIB zarahaje, hanyuma babonye ko batangiye gukora iperereza bucyari atakiri ibintu by'arigendero, ntabwo zaho yagiye, birumvikana ko yahombye iperereza. Ntawuhari twashedutse yagiye, ntabwo yagiye RIB ko nimugoroba yaraje, nimugoroba RIB yarahaje, akazajya ashaka kubeshya kwa kundi ari mangatanya, kugira ko cyarabonye biri mu gikora kigahita kimuka, urabona se ko cyabeshyaga. N'ubundi yinjijemo imodoka nk'uko bisanzwe abantu, ntabwo urabona abantu bose tuba tuvuze twihereye mu byacu, mukagoroba bashidukanye n'imodoka yako igiye ntawamenye aho yagiye. Kuko ikibazo cyari cyageze muri RIB, batekereje nyine ko ubwo RIB igiye gukurikirana ikibazo cyabo. Nyine twabibonye nyine nta uhari yaragiye, kubera ko RIB nyine yari ibirimo nyine ubwonko bw'amakuru twari twareseye RIB. Kuri izi mbogamizi ku murongo wa telefone twavugishije Mutsinzi Antoine, umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro, asobanura ibyavuye mu iperereza ku rupfu rw'umuturage wapfiriye kwa Karangwa. Kuko twe dukurikirana ndetse n'umurambo twahagaritse kuba bashyingura umurambo ku buryo bugize cyangwa ndetse no kugira ngo upimwe ndetse no kugira ngo hashakishwe ibindi bimenyetso, kuko niba hari icyaha kirimo baje gusanga hari umuntu bafitanye isano wari uharwariye nk'uko bigeze kubivuga, ndetse na RIB itangaza ko bamushyingura nta kibazo. Ibyo ntabwo mbizi, we nariko umuntu yakurikirana abaze ko atoroka iki, kandi inzego zari zavuze ko zibona nta cyaha kirimo ko ari umuntu wari uwo mu muryango, akaba ari iki abaturokaterobwe n'icyo abantu bakurikirana, ariko icyo cyo cyabaye kiriyadi. Akomeza avuga ko nk'abayobozi bikwiye ko bajya babwira abaturage ibyavuye mu iperereza mu kubakura mu rujijo. Ewe, icyo tubakangurira ahubwo ni ukubona uko tuzakorera inama kugira ngo tujye tunasobanura n'abaturage tubahe feedback nyuma biba byabaye niba byavuzwe, tujye tunababwira izi nzego dufatikanya, izi cyabonetse ni iki, ese niba ari icyaha twabonyemo birimo birakorwaho iki, ubukene bufatanye n'izindi nzego dukorana ndetse n'abayobozi b'inzego zibanze ku rwego rw'akagari n'umurenge, no kugira ngo dukangurire abaturage tunabasobanurire icyakurikiyeho ni iki. Ukutavugaho n'umwe kuri urwo rupfu, aba baturage bo basobanura ko kuba abaturanyi babo bagira ibyago bagapfusha bagahita bashyingura nta muturanyi umenyeshejwe cyangwa ngo habe n'ikiriyo, n'abagiye gushyingura nabo bakagenda batarenze abaturage bane, ari bimwe mu byateye amakenga no gukeka ku by'urwo rupfu. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba, umuturage witwa Kamana Celestin wari mu kigero cy'imyaka 23 y'amavuko, utuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kabaruri mu kagari ka Karenge mudugudu wa Karenge, yasanzwe yapfuye ubukeko ko yiyahuye akoresheje umuti, n'umuti wagenewe kurinda uruhu rw'inka. Abaturage bashimangira ko hatari ubwa mbere uyu Kamana hagerageza kwiyahura bitewe n'amakimbirane yarafitanye n'umugore we bashakanye. Umuyange Jean Baptiste. Ubwo nahise muha icupa ndi mwaka mu ntoki ndamaza ngo unywe uyu muti, aranyihorera ahita aca bugufi araryama. Ubwo duhita dushaka amata turayamuha. Ubwo kujya kurangiza gukama inka z'abaturage rero no kuyashaka no gushaka uburyo nayabona byashoje, n'ubundi umuti wari waranje kumukeka amara tukora rukamo mukeya, dukomeza kumududa amata ariko arangara arancika.
arapfa. Uyu muti w'amatungo bikekwa ko ari wowe wabaye intandaro y'urupfu rw'uyu musaza, ngo ni nawe wari wawiguriye nyuma yo kugurisha impano y'ingofero ngo yari yahawe mu buko aherutse gushyingiramo umukobwa we. Bwaracyeye mu gitondo ngiye musanga hano kuri iriya mbyare yatemaguye, noneho nsanga niho yicaye arimo kunywa itabi. Impanuka ngiye ngiye mu baturanyi gutira isuka yo guhinga. Uyu mugabo Sandy yarazamutse aje kumureba icyatumye aha amubaza yuko ariho yaraye. Igihe cyaje kugera we arampamagara ati ahageze ati njye ati ko ndabafite icupa mu ntoki ubu ntiyanyweye umuti. Nzamutse njye w'icupa ni njye wari mwiyakiye arifite mu ntoki, ubwo rero dusanga yawunyweye. Duhita tumuha amata biranga biradushobera kubera ubushobozi bwanjye bwari bukeya, mbere yo kumujyana kwa muganga arinda ashiramo umwuka. Ni umuti w'inka yanyweye n'uburiri mu nzu rirabitse. Umuti w'inkoko ari iki? Wa wundi bogesha inka zirwaye. Wowe bogesha inka kugira ngo zitagira uburongwe. Mwarimu usanganywe? Yawuguze twibarangura amaze kugurisha impano y'umwana yari yamuhaye kuwa gatandatu y'ingofero. Ngo yari amaze n'iminsi avuga ko agomba kuziyahura, dore ko bamwe mu baturage banavugaga ko ikibazo cy'abo bombi cy'amakimbirane ngo bari basanzwe bagifite ndetse n'inzego z'ubuyobozi zikizi. Yari amaze iminsi avuga ngo aziyahura nk'amazi awuziyahura kubera iki? Ngo yanzapfa niyahuye kubera nyine twari dufitanye amakimbirane ateye ubwoba. Abaturage bari bakijije barananiwe n'abayobozi barakijije barananiwe. Ubwo rero n'ubundi bisoza kuko abikoze umugambi yakoze awugeraho. Amakimbirane yabo n'ubuyobozi bwari bubizi, bahoraga bose basimbuka buri munsi. Ubuyobozi twagezeho naho tuvuga tuteba abantu de tubwira mu mudugudu na mutekano na gitifu, murebe ukuntu aba bantu umwe yawukwe n'undi akabukwe bara babifata nyine gucyo, abantu babanaga nyine gucyo mu makimbirane. Nk'abaturanyi twari tugabwe tubizi ko babana mu makimbirane n'ubuyobozi bwari bugabwe bubizi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore avuga ko icyabaye imbarutso y'urupfu rw'uyu musaza kiri bwemezwe n'umuganga. Natwe nuko tubyumva ariko ibisubizo ni ibya muganga niwe uri bubyemeze. Naho mu gushaka kumenya icyo inzego z'ubuyobozi zakoze nyuma yo kumenya ko abo bombi basanzwe babana mu makimbirane, uku niko yabisubije. Ntabwo ku murenge twacyakiriye ariko ku mudugudu bari bakizi. Nakubwira nti barafashijwe bagiriwe inama n'abayobozi ariko ntabwo bahindutse. Uyu musaza w'imyaka 73 bikekwa ko yapfuye yiyahuye, uretse kuba ngo yari amaze iminsi yigamba ko agomba kuziyahura, ngo si n'ubwa mbere yari abigerageje. Tukaba twavuye muri uru rugo batangiye imyiteguro yo kumushyingura. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Dukomeje gukurikira amakuru ya BTN TV, mbibutsa ko kandi aya makuru ari no guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Mu karere ka Nyarugenge, umukecuru umaze igihe afite ikibazo cy'uburwayi harasaba ubufasha nyuma y'aho bamusabye kwivuza ku mafaranga angana na miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda, kugeza kuri ubu akaba atarabasha kuyabona. Aho asaba abagira neza ndetse n'ubuyobozi kumuha ubufasha akaba yakivuza. Remi Ngabonziza. Mwereza bikanga nibwo nyine nasaba ubufasha waba yumva hari icyo yamfasha akamfasha. Ni Nyirakarago Chantal utuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda mu kagari ka Nyakabanda ya kabiri, ukomeje gutabaza nyuma y'uko ngo ahuye n'imvune kwivuza bikaza kumunanira, nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yahura n'iyi mvune. Abana bavunitse kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize, ndivuza ndasihashwa navunitse igufwa ryo ku kibero, ndivuza ndasihashwa. Akomeza agaragaza ubuzima abayemo ndetse agasaba abagira neza kuba bamufasha, ngo dore ko imibereho ikomeje kugenda irushaho kugana mu kaga. Ntacyo bakoze nkunda ukuntu mbayeho nyine no gufashwa n'abantu mu buzima busanzwe nk'imbere mu buhinzi bagiyenyine, nabasabaga ko bamfasha ubushobozi akamfasha, mbese bakangije inkunga nkabasha kubona umusimburangingo kandi nicyo nifuzaga nkabasha guhaguruka ngenda. Burya nk'umuntu umaze umwaka arwaye yaragurukaga yihigira yishoboye
Mani got a two monanica, Greek, and got a two and a turn up. Not a bushel. Combatible was an issue of guns. I call not one of my family officials, which was awkward, and which was in medical. Munavia and the other machine, man, a colour no. The August and Horman has an inquiry, how long going to be there? I recall in it. Bangan and Bagana, Bashi, Wagu, Kanye, Kumakumaki, and Kola Nagavazaku is a confession. Ubuzima busanzwe ntabwo abantu bazagomba kugufasha ubashobora no kura kurangirwa ni mu gihe kuri ubu Nyirakarago Chantal hakenewe miliyoni zisaga ebyiri kugira ngo ashobore kuba yahabwa insimburangingo yongera asubire mu buzima busanzwe. Remy Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda. Makuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba, aho mu karere ka Rwamagana mu kagari ka Kaduha murenge wa Munyaga, abaturage bagera kuri 53 bari ku miti nyuma yo kunywa ikigage ku muturanyi, bikekwa ko iki kigage cyari cyahumanyijwe. Fulgence Mubasha Nkwaya. Nimudugudu imbogo akagari ka Kaduha umurenge wa Munyaga mu karere ka Rwamagana, abasaga 53 bajyanwe mu bitaro nyuma yo kwitabira ibirori ku muturanyi bakanywa ikigage, nyuma bose bagahita batangira kugira ibibazo mu mubiri birimo no gucibwamo. Aya makuru ageze ku buyobozi bw'inzego z'ibanze, bakaba barihutiye kwita ku barwayi bahereye aho bari mu ngo, kimwe mu cyatumye batagera kwa muganga banegekaye cyangwa ngo barembe cyane. Nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Munyaga Mukashyaka Chantal yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV, aboneraho no kugira inama abaturage yo kurushaho kugira isuku mu gihe bari gutegura ibintu nk'ibi birimo n'ikigage. Biri urabona ibintu byose bikora fermentation, iyo bihuye n'ikintu kidasanzwe byo bishobora gukora ikintu kimeze nk'uburozi. Urabona nk'amasaka hari igihe baba barayahungije umuti wica udukoko. Mu kubiteka rero iyo bibeshye ntibishye cyane, hari igihe uriya muti ubwawe uhita ukora uburozi rihuye niyo n'uwo musemburo wabyo. Uzi ko amasaka agira ububasha bwo guhindura ibintu nka kumwe bayashyira mu mutobe bikaba urwagwa. Bikunze rero kubaho kuri biriya bintu byose bihindura. Akenshi usanga ari nk'imiti baba barahungije. Buriya ndwara yo gucibwamo ishobora kwica umuntu mu gihe gito. Baratwara batabaye vuba, kuko twatangiye kubavurira mu ngo tukigerayo. Ni ukuvuga nkimara kumenya amakuru njye nahise ntwara abaganga, ntabwo twategereje ko abantu baza kwa muganga, ahubwo twahise dufata ibikoresho by'ibanze n'imiti tujya mu ngo zabo dutangira kubavura bakiri mu ngo, hanyuma babasha gufata agatege tubazana kwa muganga. Twatanze inama yo kwitwararika mu birebana n'ibintu biribwa, binyobwa, iyo miti dukoresha mu buhinzi yica udukoko ntikwiye kugira aho ihurira n'iby'abantu barya cyangwa banywa. Ni mu gihe bagiye kubirya cyangwa kubinywa bagomba kubanza kubisukura bihagije. Naho ubundi ibisubizo nyabyo byo tuzabihabwa n'ikigo gishinzwe kubipima, kuko batwaye sample. Iyo ni assumption, ni uko tubikeka, ariko ntabwo tubifitiye gihamya. Buriya ikigo kibishinzwe kizaduha amakuru nyayo. Nyuma y'uko bagejejwe kwa muganga bakaba barahise bitabwaho, aho kuri ubu abenshi muri bo bamaze gusezererwa basubira mu ngo. Ni mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruri gukora iperereza, ndetse hakaba harafashwe ubushera buke kugira ngo bajye gusuzuma hamenyekane icyatumye buteza uburwayi abaturage benshi. Fulgence Mubasha Nkwaya, BTN TV mu murenge wa Munyaga mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba. Umuturage utuye mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge haratabaza nyuma yo kwemererwa inzu yo kubamo n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge, nyuma bikaza kurangira iyi nzu bayimwatse, aho hashimangira ko habaye mu buzima bugoye bite n'uko ngo ntaho kuba afite, hagasaba inzego zitandukanye kumuha ubufasha. Nkuri Rambuye na Iradukunda Jeremy. Uyu muturage yitwa Muhutu Joseph, kuri ubu abarizwa mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge. Avuga ko nyuma yo kugira ubumuga abugiriye mu kazi, ngo yaje kwegera ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse n'akarere ka Nyarugenge, by'umwihariko abatekerereza ibibazo yahuye nabyo, niko guhita mushyira mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kugira ngo abashe kuba yakwivuza. Aha kandi ni nabo bahise bamwemerera ko bazamutuza, bakaba bamuha inzu azajya abamo nk'utishoboye.
baje kumuha ikibanza ndetse aza no kubona abaterankunga bazamufasha kucyubaka, ariko ngo hadashize igihe iki kibanza bari bamuhaye bahita bakimwaka bagiha abandi, nyamara bamwizeza ko ngo bazamuha indi nzu, ariko kugeza amagingo aya ngaya ngo nta nzu arabona akaba nta afite wo kupfa. Ibyo bakigaya kare Kanyarugenge n'umujyi wa Gitega banyemereye ikibanza mwanze bizatorwa mu miryango itishoboye irimo umurenge wa Kigali Rwesero, banyemera yuko bampaye ikibanza nishe cy'abaterankunga banyubakire. Abaterankunga narababonye banyemera yuko bagiye kumfasha icyo kibanza, noneho nyuma yaho umujyi wa Kigali na Kanyarugenge master plan yake baza kuba ko yahindutse bo banyemera yuko bazafasha bakameza yuzuye. Ubwo narategereje ko iyo nzu nyihabwa nubwo ntago ndayihabwa, none bafite ibikorwa nyine bari banyemeye kubanyubakira baje guhagarara, nubwo nyine ndacyaragira amaso yanjye aheze mu kirere, ibyo nategereje sindabibona kugeza nubwo ndi mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kandi nkaba mbana n'ubumuga. Uyu muturage yagiye yegera inzego zigiye zitandukanye kugeza ubwo urwego rw'umuvunyi rwandikira akarere ka Nyarugenge rusaba ko uyu muturage yahabwa ubufasha, ariko n'ubundi gagategereza agaheba. Ubona ahantu ho kuba afite, ahantu ho kuba afite, mbese ndaraho mbonye ku buryo naho bankurikiranaga kwa muganga ngenda bakamfasha mu buzima ndimo kugeza ubu ngubu nyine umujyi wa Kigali akari ka Nyarugenge n'umurenge bagenda bambwira ati ngo ntegereze igisubizo kizavamo, n'ubu ngubu ntacyo baramfasha mu buzima ndimo. Hari RGB ni minisiteri zitandukanye zabandikiye n'urwego rw'umuvunyi na primatire za minedike ngeze mu mujyi wa Kigali ndagenda bakambese bakanyirukana. Akomeza yifuza ko ngo yahabwa inzu yo kubamo kugira ngo ubuzima bube arimo bube bwahinduka, ngo dore ko arara ku muhanda inshuro nyinshi. Ndifuza yuko umujyi wa Kigali n'akarere ka Nyarugenge bama icumbi banyemereye no kuva mu bukene babishyize mu bikorwa baranabisinyira ko bazabimfashamo kwizera n'ubungubu. Mbese iyo ku ruhande rwa Mugambira Etienne ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitega yatangarije BTN TV ko iby'iki kibazo cy'uyu muturage akizi, ngo gusa bamusobanuriye bakamubwira ko ngo barebye bagasanga akomoka mu karere ka Nyanza, bamusaba kuba yakwegera ababyeyi be niba hari n'ubundi bufasha akeneye bakaba bamufasha, ariko ari mu karere kabo. Inama tugira mu buto ni uko yakuze ko umubyeyi afite umubyeyi mu karere ka Nyanza bakaguma gushakisha ubuzima nk'uko abandi banyarwanda bose bashaka, noneho yaba akeneye ubufasha n'ubundi leta ikamufasha nk'uko ifasha abandi banyarwanda bose. Ariko kubera ko umunyarwanda afite uburenganzira bwo gutura aho ashaka, yagumye kugaragaza ko yifuza kuba muri Nyarugenge nk'umuturage wa Nyarugenge, icyo gihe n'ubundi ntabwo tuzamwirukana, ariko ni ugufasha hashingiye ku bushobozi igihugu gifite. Ngira ngo namwe murabizi. Ngendije Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Kuri iyi nshuro umuturage witwa Mukakarisa Josephine ukomoka mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo niwe wabaye umunyamahirwe watomboye televiziyo muri gahunda ya Gira TV wawe yazanywe na AHUPA mu rwego rwo korohereza abaturage gutunga televiziyo mu ngo zabo. Ni muri gahunda ya Gira TV iwawe, gahunda ya AHUPA Business Network bazanye mu rwego rwo korohereza abaturage kugira televiziyo biciye muri gahunda ya tombora, aho utanga amafaranga 500 yonyine ukaba watombora televiziyo iri mu bwoko bwa flat. Hari ku nshuro ya kane ubwo umubyeyi witwa Josephine Mukakarisa ukomoka mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe akaba umuntu wa kane utsindiye iyi televiziyo. Mu byishimo byinshi agaruka ku buryo yakiriye iyi televiziyo yatomboye n'ikigiye kumufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. Maze igihe kinini mbyumva hanyuma njya ku muturanyi ufite televiziyo ndimo kureba, hanyuma mbona BTN yohereje amanimero dushobora gukoresha kugira ngo dutombore
avuga nanjye aya mahirwe ntago Imana yanyima ndagerageza nakinnye rimwe yego mwanditse nabitekereje nahise nyina ariko wa mbere mu gitondo hanyuma ku cyumweru numva papi arampamagaye yarampamagaye arambwira ngo watomboye televiziyo witwa nde uri hehe ndamusobanurira arambwira tebe ku wa gatatu saa sita uzagere hano fata amahirwe yawe ashyikiriye byakiriye gute nishimye cyane akimara kumpamagara cyane ko amakuru nari nyafite ko njye nabanje kujya ntekereza yuko ari ibituburano bivuga gutyo hanyuma njya ngenda mbona abaturanyi n'abantu nzi bayizana ari ukuri hanyuma bampamagaye mpita numva nyine twakore n'impamo mva niba ayo makuru narayabonye nagiye ku muturanyi ubwo nanjye ndafasha abandi kumenya amakuru n'ibyiza byangezeho nabo bibagereho bifashishije televiziyo nakanze akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe akanyenyeri mirongo ine mirongo itanu na gatandatu icyenda karindwi akanyenyeri magana atanu dohereza ku ruhande rwa AHUPA Business Network Akimana Brunella ni umukozi muri AHUPA agaruka ku bijyanye n'iyi tombora ndetse kandi akanatangaza ko hari gahunda yo kwishyura make make ukaba watunga televiziyo iwawe uwo ari we wese yayitombora ubishaka wese yayitombora ni ibintu byoroshye cyane bigusaba kujya muri telefone yawe ukandika akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe hanyuma ugahita wandikamo kode yacu akanyenyeri mirongo ine mirongo itanu na gatandatu mirongo icyenda na karindwi akanyenyeri magana atanu urwego twebwe nitwe tukwihamagarira iyo watsinze turaguhamagara tukabimumenyesha ko yatsinze uraza uza aho dukorera then tukaba twayiguhereza TV ubusanzwe ihari tukayiguhereza nta kindi kintu biba bisaba nta kintu nacyo kigoye nta bintu biba bigoye wowe uraza ukatubwira cyangwa se ukadusura no kuri website yacu ya AHUPA Pay ukareba ibisobanuro byose ndani icyo twe tugufasha ni uko uratubwira iyo wahisemo tukaba twakubwira amafaranga y'ifatabuguzi ugomba kwitwaza hanyuma asigaye kugenda uyishyira mu mezi bitewe na televiziyo wafashe ngendi jeremy iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa kigali dusoreje amakuru twari twabateguriye kuri uyu munsi reka mbashimire cyane mwese twabanye muri aya makuru mwari kumwe nanjye Liliane iradukunda imana ibarinde